Yesu nashimwe mbahaye ikaze mwese abakurikirana ijambo ry'Imana, amahoro y'Imana abane namwe. Nubundi nk'uko bisanzwe turi kumwe na evangeliste Mubahamana. Yesu abahe umugisha, Yesu abahe umugisha aho muherereye hose dukurikirana ijambo ry'Imana. Yesu akomeze kutwishimira. Reka tuganire ijambo ry'Imana. Imana yashyize ku mutima wanjye ni ijambo riri muri Samweli wa kabiri ibice icyenda. Yesu akunezererwe wumva iri jambo kandi ariguheremo umugisha mu izina rya Yesu. Dawidi agirira neza Mefibosheti mwene Natani. Ijambo ry'Imana tugiye kuganira riratubwiye ngo Dawidi agirira neza Mefibosheti mwene Natani. Mefibosheti ni nde? Ese Dawidi ni nde? Ese Natani ni nde? Bibiliya iratubwira ngo Yonatani yari umwana w'umwami wa Isiraheli witwaga Sawuli, noneho Dawidi akaba umwana, aleluya, Bibiliya itubwira ko ari umwana wa Yesayi w'i Betelehemu. Noneho rero ijambo riratubwiye ngo Dawidi agirira neza Mefibosheti umwana wa Yonatani. Uyu mwana narishatse kumusobanura, haleluya. Habaye igihe Dawidi aravuka, birimo ko yavutse ari n'umuhererezi wabo. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo abi yaragira intama, ariko igihe kiragera mu mugambi Imana igira ku bantu bayo izana Dawidi, haleluya, imuzana mu rugo rw'ibwami kwa Sawuli. Imana ishimwe, hari impamvu y'Imana yo gukura Dawidi mu ntama ikamuzana kwa Sawuli bwami ngo ariko ahageze, haleluya. Imana ishimwe yisiga igikundira abantu bayo. Dawidi ageze kwa Sawuli ngo Imana imuha gukundana n'umuhungu wa Sawuli, haleluya, witwaga Yonatani, ngo barakundana. Ndetse Bibiliya ivuga amagambo akomeye ngo Imana yafashe umutima wa Dawidi n'uwa Yonatani ibigira gati gakubiranije, bakundana bitari mu buryarya, bakundana bidahemukirana, bakundana bituma baragirana indahiro nyinshi zitandukanye, kandi buri wese yarahiraga Imana y'Abisiraheli ko atazatatira indahiro cyangwa igihango babaga bagiranye. Imana ishimwe. Dukomeje rero, reka tugaruke kuri Mefibosheti, haleluya, mwene Yonatani umwuzukuru wa Sawuli ngo Dawidi amugirira neza. Ese kuki Dawidi yagiriye neza umwuzukuru w'umwami? Haleluya. Umuririmbyi umwe yararirimbye aravuga ngo abanga Imana ntibayisenge bazapfa bakwibuka, ariko aravuze amagambo akomeye ngo ingoma zose zo mu isi zijya zihanguka. Ingoma ya Sawuli yari yarakuweho hasi ingoma ya Dawidi, kubera ko Sawuli yari yaratanze ndetse n'abahungu be. Imana ishimwe. Ariko Dawidi ari ku ngoma, Dawidi amaze kuba umwami, yibuka inshuti itakiriho yitwa Yonatani. Imana ishimwe. Reka dusome umurongo wa mbere. Bukeye Dawidi arabaza ati, haleluya, Imana ishimwe, mbese hari uwasigaye wo mu muryango wa Sawuli ngo mugirire neza ku bwa Yonatani? Ntabwo yigeze avuga ku bwa Sawuli, yavuze ku bwa Yonatani. Imana ishimwe, kuko Yonatani yari inshuti na Dawidi. Umurongo ukurikiyeho, kandi mu nzu ya Sawuli, haleluya, hari umugaragu witwa Siba, aleluya, Imana ishimwe. Baramuhamagara ngo yita umwami Dawidi. Imana ishimwe. Aramubaza ati, mbese ni wowe Siba? Na we aramusubiza ati, ni njye umugaragu wawe. Umurongo wa gatatu, umwami aramubaza ati, haleluya, Imana yacu tugirire neza, harya ntawe ukiriho wo mu nzu, haleluya, ya Sawuli ngo mugirire ineza y'Imana, haleluya. Siba aramusubiza ati, aleluya, Siba asubiza umwami ati, aleluya, haracyariho umwana wa Yonatani, aleluya, umugaye ibirenge. Umurongo wa kane, umwami aramubaza ati, haleluya, abahe? Siba asubiza umwami ati, aleluya, aba mu rugo rwa Makiri mwene Amiyeli i Lodebari. Umurongo wa gatanu, umwami aramutumira, haleluya, amukura mu rugo rwa Makiri mwene Amiyeli i Lodebari. Imana ishimwe, haleluya. Dusomye amagambo menshi ari mu mirongo itanu, ariko akubiyemo ukuntu Dawidi yagiriye neza Mefibosheti. Ijambo ry'Uwiteka riratubwira ngo Dawidi amaze kugera ku ngoma, amaze kugera mu byo Imana yamubwiraga, amaze guhabwa amasezerano, yibuka, haleluya, inshuti ya Yonatani. Haravuga ati, se nta wasigaye, haleluya, wo mu muryango wa Sawuli ngo mugirire neza ya Yonatani? Ngo abonye batabyumva, mamaze no guhamagara umugaragu wasigaye wo mu nzu yo kwa Sawuli, ariko waje no mu ngabo zo kwa Dawidi witwaga Siba, haleluya. Arongera aramubaza ati,
uko amina haleluya imana ishimwe ngo aramubaza ati se nta wasigaye ngo mu rugo rwa Sawuli ngo mugire neza y'Imana siba na wavuga amagambo akomeye haravuga ngo hari wasigaye ni mwene Yonatani ni mwene yahora mutima yawe ni mwene ya shuti yawe haramubaza ngo ari hehe igihe kirageze ngo Imana iguhishure abantu bamenye kuri hari haciye igihe nta umenya amakuru yawe hari haciye igihe nta muntu uzahuba ariko Imana ya Isirayeli iritamuruye haramubwira ngo abiro de bare kwa Matsiri mwena miyeri oh haleluya kwa Matsiri mwena miyeri iro de bare mu buzima bukomeye hahita avuga n'ikintu giteye agahinda haraba ngo kandi amugaye ibirenge byombi ngo umwami aramutumiza amukurira de bare kwa Matsiri mwena miyeri Imana igukuye iro de bare ngo araza atangira kuramya umwami ndashima Imana ije kudukura iro de bare yakuye Mefibosheti iro de bare natwe dukuye iro de bare kwa Matsiri mwena miyeri haleluya ngo nuko Mefibosheti ahageze Dawidi aramuhamagara aritaba ati karame databuja umugaragu wawe ndi hano ngo nuko aramubwira ngo humura witinya uhereye none uzajya urira ku meza y'umwami ndashima Imana igukuye iro de bare mu izina rya Yesu amina haleluya Hallelujah, since you are the body Yahweh. Hallelujah, since you are the body, what would you more? I commanded off to say, when you are good, you are the body of Matsiri. No, Kumunami, a Katumve, Murawagatan, Umama, Hallelujah, Umama Mutumira, Hallelujah, Amukura, Murugorba Matsiri, Mena Mie, you are the body, Umama Mutumira, Nashimimana, Hallelujah, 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 Umana. Amukura muri ubwo butayu amukura muri ubwo buzima amukura muri ibyo bihe bisharira amukura muri ibyo bihe bibise umwami Imana oh haleluya agukurira de bare iyo wari uhagazemo ubutayu wabutinzemo iyo wari ubayemo igihe kiretse umwami agukurira de bare haleluya oh Imana ishimwe ngo amutumaho amukurira de bare kwa Matsiri mwena miyeri Imana yambwiye ngo mbabwirire ijambo nshuti yanjye ntabwo nzi impamvu Imana ije gukura abantu iro de bare kwa Matsiri mwena miyeri ariko harageze ngo Imana igirire neza abantu bayo Imana ishimwe murongo wa gatandatu ngo nuko Mefibosheti mwene Yonatani mwene Sawuli yitaba Dawidi ageze imbere ye agwa yubamye aramuramya maze Dawidi aravuga ati Mefibosheti aritaba ati karame umugaragu wawe ndi hano Imana ishimwe Mefibosheti araza haleluya hari urugendo rwo kuva iro de bare kwa Matsiri mwena miyeri n'urugendo rwo kugera i Yerusalemu haleluya ngo nuko ngo araza ageze imbere y'umwami Dawidi nabikunze cyane oh haleluya ngo yikubita hasi aramuramya ariko Dawidi aramubwira ngo Mefibosheti humura ndashaka kukubwira ngo hari humure Imana izanye mu ruhande rwawe hari humure Imana izanye ku bantu bayo hari humure uwiteka nyiringabo azanye kuri wowe nanjye izina ry'Imana ya Isirayeli rihimbazwe oh haleluya oh haleluya Dawidi ahamagara Mefibosheti nk'umuntu muzi nk'umuntu wabanye na se oh haleluya aramukunda aramugirira neza kubwa Yonatani ndetse kubwa Imana ya Isirayeli ineza y'Imana iraje ku buzima bwawe haleluya oh ngo amaze kumwitaba aramubwira ngo umugaragu wawe ndi hano reka twumve umurongo wa karindwi Dawidi aramusubiza ati haleluya humura kuko ntazabura kukugirira neza ku bwa so haleluya Yonatani kandi nzagusubiza imisozi y'inyarurembo ya sogokuruza Sawuli haleluya kandi uzajya urira ku meza yanjye iminsi yose Imana ishimwe amubwira ijambo rikomeye umva ijambo rikomeye arambwira ati Mefibosheti humura oh haleluya ambwira ati tuza umutima kuko ntazabura kukugirira neza ku bwa so Yonatani iyo Yonatani asa gukorera nabi Dawidi ntabwo Mefibosheti yari kubona ineza y'Imana ntabwo yari kubona ubutabazi bw'Imana muri ibyo umwe ngo ineza y'umuntu niyo
kugutera gukundwa. Mefibosheti yagize umugisha ukomeye kubera yuko se yagendanye na Dawidi akiranuka kandi akora neza Imana. Ndashimira Imana muri iki gitondo, Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Iyo dukomeje haleluya, dusanga hari amagambo akomeye ku murongo wa 8 haleluya, ngo nuko aramuramya aravuga ati haleluya, umugaragu wawe ndi iki ko unyitaho kandi ndi intumbi y'imbwa. Agaragaza ko atarakwiriye kuba ubwami, agaragaza ko atarakwiriye kubwirwa amagambo meza, agaragaza ko yarakwiriye ahubwo kwiturwa inabi ya sekuru, ariko inabi ya sekuru yatwikiriwe n'ineza ya se. Haleluya! Ntabwo Dawidi yari yarebye ukuntu Sawuli yamugenzaga, ahubwo Dawidi yarebye ineza ya Yonatani. Haleluya! Oh, Imana ishime. Umurongo wa 10 haranditse ngo umwami aherako ahamagara Siba umugaragu wa Sawuli aramubwira ati haleluya, ibyari bya Sawuli byose n'ibyaba mu rugo rwe haleluya bose mbigabiye mwene shobuja. Imana ishimwe. Oh haleluya! Hari igihe Imana idushumbusha. Yoweli yanditse ijambo rikomeye aravuga ngo Imana izadushumbusha ibyariwe n'inzige n'akagungu, inyamaswa z'inkazi zari zaraduteye zaratwoneye. Ngo abwira Siba haramubwira tuva ibyari bya shobuja ibyari bya Sawuli n'abo mu rugo rwe mbigabiye Mefibosheti mwene shobuja. Haleluya! Ntabwo nzi Imana ikugarurije, ntabwo nzi abandi Imana ikugaruriye, ariko Mefibosheti yagize umugisha ukomeye ari imbere y'Imana n'abantu. Haleluya! Kubw'imirimo myiza ya se ngo ni ukwagarurirwa imisozi y'inyarurembo. Bibiliya iravuga ngo ni inyarurembo ibyari bya Sawuli ibyari aba mu rugo rwe ndetse n'abagaragu. Dawidi yemera kongera kumusubiza ibyari bya sekuru ndetse n'ibyari bya se n'ibyabo mu rugo rwe. Imana ishimwe. Ntabwo nzi ikintu Imana igiye kudukorera, ariko ndabona tugeze mu gihe Uwiteka agiye kwibuka imirimo yacu. Imana ishimwe. Twari tugeze ku murongo w'icumi haleluya, ngo kandi wowe n'abahungu bawe, uwo ni Siba wabwirwaga, n'abagaragu bawe muzajya mumuhingira haleluya imirima ye, usarure imyaka kugira ngo mwene shobuja haleluya abone ibimutunga. Ariko Mefibosheti mwene shobuja azajyarira ku meza yanjye iteka haleluya. Kandi Siba yari afite abahungu 15 haleluya n'abagaragu 20. Imana itugirire neza. Maze Siba abwira umwami ati haleluya, ibyo umwami databuja ategetse umugaragu we byose niko umugaragu we haleluya nzabigenza. Nuko Mefibosheti akajyarira ku meza y'umwami haleluya n'umwana w'umwami wese. Umurongo wa 13, kandi Mefibosheti yari afite umwana w'umuhungu muto witwa Mika haleluya, n'abo mu rugo rwa Mefibosheti haleluya. Oh, Imana ishimwe, bose bari abagaragu ba Mefibosheti. Imana ishimwe. Umurongo wa 13 haranditse ngo nuko Mefibosheti aguma i Yerusalemu kuko yajyaga arira ku meza y'umwami iteka, kandi haleluya yacumbagiraga ibirenge byombi. Ndashima Imana. Umuririmbyi umwe yigeze aririmba aravuga ngo Mani kareba uburanga, nureba igihagararo, nureba umuryango mvukamo haleluya. Ndagushima kuri Imana ijya yita ku bantu bayo. Imana ikorera muri Dawidi. Nuko ngo umwami ategeka Siba aramubwira ngo wowe n'abo mu rugo rwawe abahungu bawe 15 abagaragu bawe 20 yewe n'umwana wa Mefibosheti haleluya, nimube abagaragu ba Mefibosheti
twese dushimiye imana itsibagirwa imirimo oh haleluya bibiri yavuga ngo imana si umuntu mu kubara oh haleluya ngo yicuze kandi si umwana w'umuntu ngo ireke gukora ibyo yavuze no kubikora imana igira ibikora ngo nategetswe nayo kubahesha umugisha ngo kandi imana yawe utanze ntawubasha kuwukuraho dawidi yibutse ibihe byiza yagiranye na rebonedra na amina haleluya na yonatani amaze kubyibuka imana imukorera bikabara mefibosheti ndashima imana itwibutse ndashima imana ishobora byose mana uwiteka nyiringabo ntabwo nsi umugabo kuri rodebare ntabwo nsi umubyeyi kuri rodebare umusore cyangwa inkumi cyangwa umwana mutoya ndabona abantu bafite rodebare kuko uri imana ishobora byose kandi ndabona abantu bagarurirwa icyubahiro satani yari yarabanyaze ndabona abantu bashumbushwa byariwe n'izigera kagungu ndabona igiti cyari cyaratemwe cyongeye gushibuka mefibosheti ntabyiringira njya kongera kuba ibwami yari afite ariko wongera kumwemerera umwami amugirira icyizere hamutumeho oh haleluya haramubwira ngo mefibosheti yewe mwene yonatani uri umwana w'inkoramutima yanjye ngwino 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 ujye urira ku meza yanjye kuko uri umudemonedaraya haleluya kuko uri umwana w'inshuti yanjye ngwino ujye urira ku meza yanjye nk'uko abana banjye bahafatira ifunguro ndagushimye mwami oh haleluya iyo dawidi agendera ku bya sawuri ntabwo ineza y'imana yari kuboneka kuri mefibosheti ariko dawidi n'imana ye bagendeye ku ineza ya yonatani oh haleluya oh yesu ushimwe nakubese mana sengera umuntu wari urenze mbawe rurerure rudebare mana tabara kuko mbonye abantu bavi rudebare kwa makiri mwena miyeri kandi batumweho ndabona itorero abari bashyitse imbaraga bakagira imbaraga sinzi rodebare imana igukuye ariko akira kuva rodebare sinzi agaciro satani yari yagutesheje agaciro ariko imana igusubije agaciro sinzi icyubahiro satani yari yarakunyaze ariko imana ikugarurira icyubahiro uyu munsi wa none ndagushimye mana kuhaye abantu icyubahiro cyawe bavuye rodebare kwa makiri imwe na miyeri bakaba bagarutse mu rugo rwawe bakaba bageze i Yerusalemu tukuramuriye amaboko haleluya abantu bari baranyazwe urabashumbushije oh haleluya urakoze mwuka wera urakoze mbaraga z'imana kuko ari wowe ugenderaho imitima y'abari kumvira ijambo yesu aguha umugisha yesu akunezererwe yesu akwishimire oh haleluya n'umuririmbyi umwe wavuze washingiye ku byo nabonye n'umugabo waguhamya ko nta kure cyane habaho imana itava n'umuntu ntarakure cyane habaho imana itageze umuntu shimiye imana igukuye rodebare akira kuva rodebare mu izina rikomeye rya yesu kirisito w'i nazareti amena bon rero